Umuhanzikazi ukomoka mu gihugu cya Uganda Spice Diana yatangaje benshi ubwo yatangazaga ko umwaka ushize icyamamare Diamond Platinumz yanze ko bakora indirimbo cyangwa se ikizwi nka collabo nyuma y'uko amuhakaniye ko badashobora kuryamana. Diana yabitangaje ubwo yari mu kiganiro kuri televiziyo ko indirimbo benshi bari bategeranyije amashyushyu igihe kinini yagombaga gufatanyamo na Diamond byarangiye zitagiye ahagaragara. Uyu mukobwa yavuze ko ibyo asabwa byose kugira ngo iyi ndirimbo isohoke ku ruhande rwe yari yamaze kubikusanya ndetse n'amafaranga yasabwaga kugira ngo amashusho yayo ajye hanze yari yamaze gukusanywa. Diana yavuze ko hari bafite gahunda yo gukora indirimbo zirenze imwe ariko nanone hari hakenewe ubushobozi buhambaye cyane ko Diamond atari umuhanzi uciriritse bityo yagombaga gukora ibishoboka byose ariko bigakorwa. Yakomeje agira ati dufite indirimbo zirenze imwe ariko tuvugishije ukuri n'amafaranga. Amafaranga akeneye kugira ngo ukorane amashusho nawe ni menshi cyane. Ndashaka kuvuga ko uyu ari umuhanzi wakoranye indirimbo na Jason Derulo. Yakomeje agira ati iyo ntaramiye muri Uganda mbona byibuze amadolari 10,000. Ayo ni amafaranga ntigeze mbona mu buzima bwanjye. Ibyo bivuze ko niba nshaka kumukorera amashusho bisaba nibura kugerageza nibura akabona nk'amadolari 50,000. Diana avuga ko mu gihe gukorana indirimbo na Diamond bisaba ubushobozi bwinshi ndetse kandi akaba yari yanagerageje gukora iyo bwabaga ariko yamubwiye ko abishatse yamufasha ibintu bakabyoroshya naramuka yemeye gutanga ibyo yari kumusaba. Yakomeje agira ati niba yarashakaga kunyorohereza byari bikubiyemo gutanga ikintu ntari niteguye gupfa gutanga. Uyu mukobwa yavuze ko iyo bigeze kugusabwa kuryamana n'umuntu ngo akunda kugira icyo amukorera bitajya bipfa koroha kuko iyo bigeze kuri iyo ngingo ahitaba umunyabugugu. Yakomeje agira ati ndi umunyabugugu iyo bigeze kuri iyo ngingo kandi njye buri gihe nkunda gukora gahunda zanjye binyuze mu buryo buciye mu mucyo. Amahitamo yoroshye yari ahari kandi iyo nza kuba niba narayahisemo biba byarakunze cyane ko amashusho y'indirimbo yari no gukorwa ku buntu rwose. Ndi umugore mwiza ariko nahisemo ko dukora akazi nk'inshuti cyangwa se byakwanga buri wese agakomeza gahunda ze. Yongeyeho ati ndi umuhanzi w'umugore kandi izi ni zimwe mu mbogamizi duhura nazo. Ngira ngo wabonye ibiri kuba kuri PDD kandi sinshaka gufata iyo nzira nanjye. Uru ruganda rw'imyidagaduro rurimo imyanda rwose. Diamond yari yarasezeranyije abakunzi be muri Uganda ko azashyira hanze indirimbo nshya hamwe na Spice Diana ubwo yari muri icyo gihugu muri Nyakanga umwaka ushize mu gitaramo cy'urwenya bita Comedy Store. Ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru Diamond yavuze ko hari imibanire ya hafi asanzwe afitanye n'umuhanzikazi Spice Diana ndetse ko ntacyo byaba bitwaye rwose baramutse banabyaranye umwana. Yongera hati mufata nka mushiki wanjye ariko haramutse hagize ikindi kintu kibaye ntibizaba ari amakosa yanjye. Byongeye kandi ntabwo ari mubi ku buryo tutaryamana cyangwa ngo tubyarane umwana. Mu gihe kandi tukivuga kuri iyi nkuru Davis D na Platini basohoye 10,000,000 z'amafaranga batanga akazi ku bantu 100 mu ndirimbo bakoranye video. Umuhanzi Ikishaka Davis wamamaye nka Davis D yatangaje ko bakoresheje arenga 10,000,000 mu gikorwa cy'amashusho y'indirimbo JJ yakoranye na Nemeye Platini ndetse batanze akazi ku bantu basaga 100 mu rwego rwo gufasha abasanzwe bari mu ruganda rw'umuziki mu buzima bwa buri munsi. N'ubwa mbere aba bahanzi bombi bakoranye indirimbo ntabwo isanzwe mu rugendo rw'umuziki wa Davis D kuko isohotse mu gihe ari kwitegura gukora igitaramo Shine Boy Fest cyo kwizihiza imyaka 10 ishize ari mu muziki kizaba ku 30 Gushyingo 2024 muri ka Kigali. Ni indirimbo idasanzwe kandi kuri Platini ko igiye hanze mu gihe aherutse gukora igitaramo yise Baba Experience ndetse 1,000,000 by'abantu bamusaba ko iki gitaramo yajya agikora buri mwaka. Icyo gihe ni ukuvuga ku wa 30/2024 yahurije hamwe abahanzi bakomeye ataramira muri ka Kigali. Iyi ndirimbo JJ ikozwe mu gihe cy'amezi 2 yaba mu ikorwa ry'amajwi audio ndetse n'ikorwa ry'amashusho ifite iminota 3 n'amasegonda 11.
mu byukuri ngo ni indirimbo idasanzwe kuri bo. Mu kiganiro na inyarwanda.com Davis D yavuze ko mu ikogwa ry'iyi ndirimbo batanze akazi ku bantu basaga ijana barimo ababyinnyi, abakobwa bifashishije bihariye, abafasha producer, abakoze aho twubatse n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero ngo abona ko basaga ijana. Yavuze ko atakoroherwa no kumenya amafaranga batanze kuri bariya bantu ijana bitabaje muri iyi ndirimbo, kuko Platini niwe wishyuye. Ariko kandi avuga ko ikorwa ry'amashusho y'iyi ndirimbo ryabatwaye asaga miliyoni 10. Davis yasobanuye ko amashusho y'iyi ndirimbo yakorewe ahantu hatandukanye, ariko kandi hari ikibuga bubatsemo ibintu byinshi bigaragara muri iyi ndirimbo. Ati ni ikibuga twubatsemo biriya byose abantu babona, urebye mu gace kaho Platini aririmbaho ndetse n'agace gato kaho nsoreza, urabona ko nanjye nda ahantu hubatswe. Muri make twaremye umujyi mushya wacu twashakaga, ariko kandi ahandi hari hasanzwe hubatswe ndetse n'ahandi twe twiyubakiye. Uyu muhanzi yasobanuye ko ubushuti bwe na Platini aribwo bwagejeje ku ikorwa ry'iyi ndirimbo, ndetse byabafashe amezi abiri kugira ngo bibe bigeze ku musozo.